Waba wifuza salle nziza yo gukoreramo ubukwe, inama cyangwa ibindi birori bitandukanye? Gana Inzozi Park. Ese waba wifuza ahantu wasohokera ukishimana n'abawe? Muri Inzozi Park Bar Restaurant tubakirana ubwuzu. Muri Inzozi Park kandi tubafite n'izindi serivisi zitandukanye nka décoration, sonorisation, kandi tunategurira amafunguro abahakoreye ubukwe, inama ndetse n'ibindi birori bitandukanye. Tunatanga serivisi ya food catering ahariho hose. Izo serivisi zose tuzibaha ku biciro byiza utasanga ahandi. Inzozi Park dukorera i Gahanga kuri kaburimbo hafi ya sitasiyo Mereza. Inzozi Park, duhamagare cyangwa utwohereze WhatsApp kuri 0788 336 932. Waba wifuza kuzamura YouTube channel yawe cyangwa izindi mbuga nkoranyambaga nka Instagram, Facebook, TikTok, Twitter, Spotify, LinkedIn, Snapchat ndetse n'izindi nyinshi? Vibeandban.com nicyo gisubizo. Fungura account kuri vibeandban.com maze uryoherwe n'ibyiza byayo. Ukeneye ibindi bisobanuro, bariza kuri telefone ngendanwa 0787971607. Vibeandban.com, isi kubere nk'umudugudu. Namaze imyaka 16 yose ndi njyenyine, mbana n'abana banjye bonyine. Murashaka nkora iki kugira ngo mbanezeze mwebwe rubanda? Mukunde, musabe ko dukundana bingore, ariko mwebwe ubwanyu. Abasore bigiriye mu bamama bakuze, kuko nibo bazi gutanga urukundo, nibo bazi kwita ku bahungu. Kuna kipindi kikiwa kinafika, yani sina hata chupi, chupi yenyewe imekatika hapa. Ingero nyinshi zirahari. Hari perezida w'Ubufaransa. Komeza umurongore, ubane n'umugore wawe, umukunde nawe agukunde. Uyu munsi nibwo ndi kubona neza what is love. Bruno, sogeye mu duce. Ubu ndimo ndakora hano ariko birarangiye. Ukunca inyuma. Kandi ari kuri telefone yawe nabikoraga guca inyuma. Gusa ukunca inyuma. Ushobora kugira ifuhe ribi. Ndafuha byo utagira ngo ni ibiki. Neza, ubu mfite telefone yawe, hari ibyo ndimo ndakoreraho. Rega ngo umuhanga wo kuguca inyuma, guca inyuma muhagarare. Ntabwo njye ndi umwe muri abo ko wari urasobanura ukaryama. Naniwe, waratashye bwije, mbura ukuntu nkuganiriza kandi ari ibintu nashaka ko tuvugana. Ko wisetse rere. Wenda wabona ari Kumva ari inkuru akantu nziza. keza cyane karenze. Ntabwo ari nziza, sinambi. Gusa bimeze bite? Inkuru utari kumbwira kuri fone ukarindira ko wanza, ugashaka ko aribwo uyimbwira nyine ko turi kumwe, ni iyi itari nziza itari na mbi? Cya mbere, ni gute wagiye kubwira Jeff ko njye nawe dukundana? Ibyo numva, ariko wenda nshobora kuba narakosheje. Wenda utifuza, uramutse utifuza yuko urukundo rwacu turusansibiliza cyangwa rugere ku bantu bose, ubwo nyine bishatse kuvuga abantu barumenye. Impamvu ni uko we numvishe abifata ukundi, nkaho nyine abizi kera, atari iby'ubu. Jeff se yaba yavuze ibindi birenze ibyo namubwiye? Se iyo umuntu atangiye kuvuga ngo umugabo wawe, iyo atangiye kukwita umugabo wanjye kandi tutarakora Déjà njyewe kuko ubukwe. ngukunda kandi nkutekereza ahazaza, ntabwo ndi kugutekereza hano hafi. Ariko namaze nawe azaguhe nimero se, ujye aguhe na kariya gakarine, ujye wirirwa uvuga nawe utanga raporo. Ariko ukora uko tugize amahirwe uno mwana akagenda, njye nari narabuze nawe naguhera nkuganiriza ku bintu by'uriya mwana. Kuva uriya mwana yakinjira muri iyi nzu ni ikibazo muri uru rugo. Ubu ntiyagiye agahera nk'amahembe y'imbwa. Cyakora kabisa urwishigishiye ararusoma. Nari gukora iki utangiye kunyihindukana? Ntabwo bavuze ko bagiye kutwishyurira keredi, umwana akaza kuba aha ngaha, none utangiye kunyihindukana. Yishyure uru rwana ndwirukane. Yishyure keredi yajyanywe n'umugore wawe. Andi ukajya kuyasangiza Nta kibazo. ziriya ngirwa muri Nta umunani. kibazo. Azayishyura nyine, uzamwicira umwana, azajya gushyingura umwana we, akwishyurire na Umwicanyi keredi. wa muhungu we. None Njye ndi umwicanyi? None nasanze ifuro ritagiye gusohoka. Nari ndimo muhana, ntabwo nari ndimo munika kubw'amagambo nasanze ari kuvuga. Cyakora urahana. Niba uhana ufata mu ngo, turahana. Biza umunsi nakubikiriye nkaguhana, ibifukunyi bikuzuye mu mutwe, Jeff, nkagukanda. Nyina nakubujije kuntuka, washyanuwe. Ibeshya iyo telefone wongere uyintere nk'umunsi w'intera imbere ya naki, noneho nyizunguze nyigukuramo telefone eshatu. Nta no gushobora byibura no kureka nkakubwira ikintu kinyicaje aha ngaha. Vuga numvise. Ibyo utambwira nabyo bimbwira neza amatwi. Uriya mukobwa waretse tukamureka. Ese umugize? Tukamureka akisanzura uko abishaka, ukareka kumutoteza. None se namutoteje? Ese Ejo uri umugore wanjye, nkaba umugabo wawe. Iyo ni imitwe. Si imitwe. Njye nawe turararana ku buryo wumva yuko uri Oya. umugabo wanjye? Ntabwo uri gusobanukirwa. Njye ntabwo ndi gutekereza hano hafi, ndi gutekereza ahazaza nyine nk'umugore wanjye. Ntabwo ndi gutekereza, ndimo ndatekereza twarabanye, twarabyaranye. Ntabwo ndimo ndatekereza ngo zino nkundo za hafi aha biba uyu munsi, ejo ugasanga nta bigihari. Njye nibyo ndi gutekereza, niyo mpamvu navuze ngo nagiye nkambwira ati ubu ngubu nyine Karine turi mu rukundo, ni umugore wanjye, nta kibazo kiri. Yego. Iyi- Ubu n'abandi bantu bose ugenda ubibabwira? Oya, nta muntu nabibwiye wundi. Impamvu nabibwiye Jeff, Jeff ni inshuti yanjye. Ubwo na Rafiki warabimubwiye? Rafiki se ntabwo yabura kubimenya kubera Jeff, kuko ni inshuti zanjye, bose ni inshuti zanjye kandi turahura cyane. Ariko hari ikintu yambwiye numvise kitanshimishije. Aho yakunteranyijeho kandi ubwo ngubwo akubwira ibindi birenze kandi ntabyo. Oya, ntabwo ari ukukunteranyaho, ahubwo wowe ngo uri kumubangamira. Kubangamira mu buhe buryo se? Wowe na Betty rwose mukabije kumumerera nabi. Yambwiye ko ngo mu minsi yashize ngo umugore yari afite ngo yaramwibye. Jeff nawe rero buriya ntabwo ajya yumva, kandi nicyo kintu na n'ubu ngubu akizira. Jeff agire gutya ashaka umukobwa yirirwa mu mikino n'umukobwa w'umukene, w'umutindi, w'umusazi, kumva ariyoberanya. Ngo mujye mureka Ni ninja. gutukana ngo umukene, umusazi. Umuntu aba umukene se bikamugira umusazi? Ni ninja, ahubwo ni mafia. Amushuke, amuteke imitwe, namara kumuteka imitwe amwereke ko ari umukene. Jeff asare ati umwana w'umukene turakundanye, ibiki n'ibiki. Jeff yarigeze nawe umukene. Ese uzi ibintu byabaye kuri Jeff? Iyo ni story ya Jeff. Yigira umukene ngo azakundane n'uwo mukobwa, umukobwa amufata amatwi. Ese koko ugiye kujya mu ruhande rwe? None najya mu ruhande rwe, uzi ibyo twaganiriye umaze kugenda uko byingana? Kandi Jeff waragize. Ngira iki? Ngira iki? Ngira iki? Utangiye kuzana ibintu by'amatiku, ngira iki? Jeff. Ibintu utangiye kuzana. Iyo ndeba turebane, ntuhumbaguze. Oya, ndakuzi, narakwirereye we Jeff we, turebane. Teta, iki kiri hagati yawe na Teta? Reba amaso yawe ukuntu ahindutse umuhonge aho. Mugabo wanjye we, urankoze. None se ubu Teta yanyitaga mukase, ubu ugiye kuba mfana iki na Teta? Nibura se mwarikingiye, utaba waramuteye inda gusa? Waretse kwiyahuza amagambo. Kuko umuteye inda noneho byaba ari amahano, mu izina ry'Imana Jeff, byaba ari Ntabwo nigeze ndyamana nawe, ibyo bintu nta nubwo binashoboka nushaka. Wowe umeze nk'ifuku. Ariko ubundi ibi ni ibiki mwuka byana? Wowe umeze nk'ifuku. Ibyaha usigaye unshinja, ubundi urabizi neza ko mbikora. Basi reka ngusabe imbabazi. Njye narakubwiye, niba kwifata byarakunaniye ntabwo ujya, ariko neza. Ntuzamenyere n'undi munsi. Turaziranye, turavuga. Wanjije we. Injiji ni wowe. Kuva umugabo wanjye yagenda, wari wumva hari undi mugabo umpamagara? Hari umugabo naninjiza muri iyi nzu? Ntiwirirwa winjiza abakobwa, umeze nk'imisure ishoranye ijya konera umuhanya. Ariko ngira ngo wenda turetse ibintu byo guharabika, wari wabona hari umukobwa nzana muri iyi nzu? Ariko wowe abantu, abahungu bose mwateretanaga mbere yo kugira ngo ujye kubana n'uriya mugabo, Yes, bose mbere. ndabazi. Nyine mbere yuko ntarashaka. Bose Ibyo byo ndabazi. ntabwo mbihakana. Ebi ntiyakuryaga? Umugabo mbana n'umugabo wanjye. Ntabwo Ebi yakuryaga? Oya, umva Jeff, turi babiri muri iyi nzu. Rafiki ntiyakuryaga? Tuvugishe ukuri. Ariko ko numva uri kubihakana. Erega abahungu bose mwateretanaga mbere yuko Ariko ntarashaka. Ndabazi. Ariko ntarashaka. N'ubu ngubu rego ujya unyibeta Oya. ukagenda. Oya pe. Ubundi se wagenze Dore wagiye nagira gutya nkakora. Iyo wavuye mu rugo wagiye. Ngiye fatira amafaranga uyavanye muri banki, uyazana mu rugo nk'umuntu ngo bakundana. Nagejeje mu rugo amafaranga, bukeye umukobwa asanga yagiye. Ariko Urumva ubwo bwenge bwe? Ngewe Beti yajya aza akambwira ibintu, nkajya amubwira ngo hoya, ngo Beti, ngo ibintu uvuga. Icyo rero si cyo kibazo, kuko ibyo yambwiye ko yabyakiriye, ahubwo ikibazo gihari ngo hari Ikibazo. abana bavukana n'uwo mukobwa ashaka gufasha, ngo ariko wowe na Beti muri kubyara. Rero Jeff yakomeje kugira birebire, kandi ibyo byaranarangiye nyine. Akibimbwira, ambwira ko ari abavandimwe b'uwo mukobwa wamwibye, nanjye bose kamubaza: uje hano nka murumuna wanjye, nkaza nkakwiba, ngewe murumuna wanjye wakumva ko atari igisambo we? Wibuke ko nta cyaha icyaha cy'umuntu ari gato. Ndabizi, icyaha ni gatozi, ariko reka nkubwire. Ese ubu abantu Bajya bavuga ngo haba umwe agatukisha bose. Aya Bruno. Wajya kumbwira ngo iki? Umva nyine. Ngo bazatuvuga, ngo baravuga iki Kuvuga n'iki. ni ukuvuga. Noneho mva nyine ngo nyine hari ibintu ujya umbwira by'abantu, nkumva ko wagendeye ku bantu cyane ku byiba nyine. Ni ukugendera ku bantu, ariko nanone niba abantu bakeneye ubufasha, cyane ko yambwiye ko abo bana bafite ubumuga. Rero birumvikana ko bakeneye ubufasha. Njye nyibyumva yuko bafite icyo kibazo, njye narabyumvise. Ubwo rero uzajya Kandi ndabyakira. Unabyumvishe Beti. Rero Betty Kubera ko uramuzi. Beti wenda wowe apfa kukumva. Uzi Betty? Ndamuzi. Nibimubwira n'izi ntebe ziratitira. Betty agira Kubera amahane, ko akwizeye. umushiha, aratukana. Noneho uzi imibanire ye n'uwo mukobwa wagiye kabishywa, yaragiye bahoraga baterurana. Rero Rero ibintu bya Jeff na Betty ni ukubisengera, Imana ikabiha umugisha gusa. Ziraryoha cyane. Naho undi urinaniriwe, jya kwiryamira, ureke kwirirwa mu bindi bintu, sibyo? Njye kuryama. Mwah. Uzajya kuryama, reka mbe nsoza utuntu ndimo ndakureba hano ahubwo. Ukomeze unce inyuma nyine, ni icyo utambwiye. Wagira neza yaguca inyuma. Sawa nyine. Ariko ngira ngo ni gute wamara umwaka utabana n'umugabo, umugabo adahari ari muri Amerika, ugakomeza ukabaho gutyo wifashe? Imana ishimwe kuri kunkeka, ntabyo nshinja. Yego ye. Ariko genda bigushinja. None ikimenyimenyi, ibaze kuba Teta ageze aha ngaha, uruhinja wamucutse umumbewe. Mpa telefone yawe hano, kuramo password. Akira mwana wa mama. Kuramo password. Akira reba, akira n'aka gatoya, fata. Oya, WhatsApp yahe ngaho irahagije. Irebe, irebe. Ariko iyo nta n'amasegonda nayimarana. Ta ta ta. Iki iki? Nari ngize ngo niwe mbonye ari wa mugabo wawe, nari mbonye umuntu wandikiye ngo shushu pe. Ntabwo ngewe ndi wowe Jeff. Akira. Wasebye, ubu ntabwo usebye? Ndasebye. Ngewe ntabwo mpanye nawe, reka basi nkwinginge, wowe ukabyara we, sinkiri bya bindi byo kwiharaga no kugira gute, mbabarira ureke Teta, niba uzi ko mubyikingiye. Rero reka nkubwire nyirankotse, njye ntabwo ari ukukubeshya. Kuba utabihakanye, mwarabikoze. Mana yo mu ijuru, uzi ko nari ndiho nkekeranya kumbi mwarabikoze. Nta twari tugiye kubikora, ariko ntabwo twakoze. Jeff. Oya, ariko nari nza kubwira ibintu byo byumva nk'ukuri, kariya gakobwa kari kunyishinza, ahubwo njyewe uze kukambwira uti nuramuka ukomeje kwishinja kuri musaza wanjye akagutinika, ibyo birakureba. Eh? None ibyo uri kuvuga ntabwo byumvikana. Nigakomeza kujya kanyishinzaho, nzagatera inda, kandi nkatera inda nijye uzajya uba uri mu nyungu, kuko se azampa amafaranga. Ubwo jyewe mba ndi iki hagati yanjye na se? Simbizi. Wowe uri iki hagati yanjye na Teta? Uzabibaza se nyine. None se icyo ushaka ni iki? Bivuze ngo ugiye kubabura urugo. Aha, mbabarira, nakubwiye ngo niwe wamuzanye. Basi washatse undi mugore. Ariko si ibi ni ibiki? Ndakwemera, niba ushaka umugore uwo ari we wese ushaka, Teta umwihorere, uwo ushaka wese ndamukweguriye. Zana umugore noneho, ndakwinginze, zana umugore muri iyi nzu, ndamwakira. Ubwo nta mugore nyine. Uzaniye amashimwe, urayakwiriye. Moya moya, turebe. Ndamanya n'umutima wanjye ko ari wowe ukwiriye. Oya, nta kizaguhindura. Uzahora uri Imana yanjye iteka. Ubu yabaye Imana yanyu. Oya, ntakizaguhindura mwami, uzahora uri Imana yanjye iteka. Ubu ubaye Imana y'abakobwa. Amen. Hapa nawe. Ehewe. Amen, amen. Ntabwo Nuko atareshya ntaramukanye, tumenya aho weretswe. Wakwishimiye abandi bana mukajya mumarana irungu, bigutwaye iki? Ubaye Imana, bakuzaniye amashimwe se, ayo mashimwe Twe ari turimo turaririmba Imana yo mu ijuru, mbese ndi Imana? Agaruye ni Imana. Ariko si aba bana murumva, Gushimira. aba bana murumva badafite amajwi ameze nk'ay'abamarayika? Reka nze mujyane muri studio y'uyu nguyu. Rero bariho muzajya mujya Uyu kubikorera. nguyu azajya ajya babyita kuri arantona uyu nguyu. Uyu azajya antona buri gihe ndimo. Duhurize hamwe. Ariko nawe ushatse waririmba tukumva niba bijyanye nawe, tukazagushyira muri timu yacu. Kwa Element, pana kwa Teta. Bande? Uwo mbwira yo nguyu. Oya, Teta arwaye umutwe, ni munini, ntabwo ameze neza. Yandwaye mu mutwe. Arwaye umutwe, ntabwo. Nikiriya kandi karirimba turirimba. Akandi ahubwo twashaka kwigisha kariya kakamenya. Okay, ngaho ni mukanya. Hari akaririmba ngo nkiri mu rugo, igitero cyawe ukizi, turashyibuka nkiri mu rugo ubuzima sinzikuraho kuba inyangamugayo. Wabashutse ntiwababwiye ko muzi. Gukiranuka kwanjye ndagukomeje, ndagukomeje, nkiri muri ubu buzima sinzikuraho kuba inyangamugayo, gukiranuka kwanjye, aleluya, ndagukomeje, ndagukomeje. Beura Films is back. Ubu noneho ni ukuva mu bwiza tujya mu bundi, kuko ya filime mwakunze muri benshi irimo ibyamamare mukunda cyane, Ibara ry'Urukundo Series. Ibara ry'Urukundo Series iratangira gusohoka ku wa kane, aho muzajya muyikurikira ku wa mbere ndetse no ku wa kane. Ni kuri shene ya Ivan Films. Mukore subscribe dutangirane, kuko noneho ni moto moto, ndabarahiye. Birashoboka, iki ni Ikinyarwanda. Barewe abana basigaye ungana nk'akabenzi ndaka. Kuki buri gihe ushaka kugira ngo njye nawe duhore ducyocyorana gusa? Nsigaye ngana nk'iki. Imana, Karinga asigaye aguhagaze. Genda man, ese bakwakire man, mbwira ibyo ndimo ndakubaza, reka. Basigaye wirira mayoneze sha. Ese wowe ntabwo urya? Ariko se wahirya ute man? Bimeze bite se? Ni fresh. Kubona sha. Man, mbwira, bakwakiriye? Tanti, tantine, bakwakiriye? Nta kintu nshaka man. Bugize ntacyo ushaka? Nta kintu nshaka kabisa. Ushaka kunyemera hose man. Ngiye kukwemera, ngiye naje iwawe, ngiye ukanyakira, mba nje ngo unyemere hose. Irimo iki se? Byose birahari bro. Ako nushaka ubyereye nabi man, ibi kabisa. None se ngo bimeze gute? Sha, ni fresh man. Uvuye he? Sha, mvuye mu kazi tu, mpita mvuga reka nshanga mbanze ngutere peace tu. Hari umuntu nje kureba hano ku Ruyenzi. Nzi usanga nahari, ko nari ngiye kujya no mu kazi mu kanya, ariko Are. Sha, cyakoze. Ariko Ubundi byari ibintu ntari kumva man. Hmm? Ibikize. Yakoze, Imana ni nziza tu. Reka kugira amagambo. Oya, Imana ni nziza bro. Gute se? Mudisha arimo akata muri karitsiye za Mugandamure, yamuyoboye azamuka Bigega, amanuka Korotayini. None ubona uri muri etaje bro. Aho ni ahahise bro. Wallahi ejo bundi nabonye status yawe man, wapostinze man, bagufashe akavideo, agafoto hano imbere. Nyine ni ahahise. None se ugira ngo ubu ngubu aho ndi niho nagombye kuba ndi, niho Imana yanjye. Urangije utandikaho ngo umudu uri muri yo mu rugo. Wallahi cyakoze, wallahi. None se ugira ngo bigende gute? Imana ni nziza. Ntabwo mba ndi gukanga, biriya jye ni ibihoraho, ni ibya nyabyo. Man, ariko ni fresh tu, ntarebi, ni fresh, ntarebi kabisa. Biracamo se? Man, ariko sha noneho ngiye mu rugo bisigaye ari danger bro. Ndabizi nyine, no Man, kwihangana. Sister yashatse umugabo man wabyaye mu gasozi man, azana icyana hariya man, cy'igishinzi bya hatari noneho. Kirimo kirancumuza bitabaho. Oya se. Ni umwana se? Marine niba yaramukuye. Ahubwo bakoze ni icana wowe, reka mubwire barakugemuriye. Cyakora reka mubwize ukuri mani, niba hari ibigeragezo bya mbere byatanje ni abana b'abakobwa batoya. Ndabizi, noneho wowe rudahusha. Abantu bose mumbona mu buraya. Oya, nababarire ngo ukeka nawe warahindutse. Karine arimo. Ntaho uhari mwana, yagiye mu kazi. Wamushonesha. Ntari bro, byose arabizi byanjye. Waricaye uramubwira? Serivisi byose arabizi. Wamubwiye ngo iki? Byose arabizi yuko byose n'abakobwa bose twateretanye none arabazi. Ko wari general. Mana, none se reka mubaze. Ako se wowe urahera mu gukamura gusa? Mwagiye koropa neza kandi neza ku buryo umuntu yanakireberamo. Ubundi ubwo ibyo bicupa biba byageze aho ngaho gute mute? Mute kwanza buretse tubanze tuvugane. Ndakwise Mutesi. Mama wawe? Ubwo se yumva uzaza gutetera teta? Nkitwa Teta ukitwa Mutesi? Mana yanjye, ibyo mbonye ni biki? Teta! Ubaye iki se wowe? Mute! Mutesi! Ni njyewe Teta nyir'urugo, wowe urinde se wumubuza ahubwo? Hagarika ibyo urimo. Ngo ni Mutesi ma. Hagarika! We no munsi uhindura izina. Akoze bibi we. Nyirankotuka ntekereza mu mifuka, uzajya uhora unkubita hano ni iwanyu. Kwasa wampyisi we. Mpyisi ni wowe. Wankoze ibi bibi. Uratinyuka ngo uyu mwana nakorope. Akorope nyina wese azajya arya atakoze. Teta, kuri ishuri kurengera. Basi ubwira umuvandimwe wawe akaba ari wikora. Basi uko yagira uko abigenza. Ubundi se hari ndasa gutya uri. Wajya uza ukakoropa. Basi ibyo wakabimbwiye. Bikora uyu mwana. Uno munsi uhindura izina. Nta Mutesi muri uru rugo rurimo Teta. Ntumwicaze muri izi ntebe. Nyiranko kandi nyiranko ngende bibwira papa. Erega urahicaye nta n'isoni. Nzongera kukubona. Nyumva neza nawe. Ndeba hano. Nzongera kukubona. Iyi shinzi kazanira ujyana amazi nayakumenaho ntukagire ngo ngengere imikino. Teta, so ndamukunda ndanamwubaha. Tena ndanamutinya. Unatinya umukobwa we. Imfura ye. Gerageza ayo mazi yankozeho. Nibashaka banjyana aka kanya. Nakwica nkakwireka. Ndabizi ko uri icyicaye. Nakwica nkakwireka. Yasanze ndi imanzi njyewe. Udimandika ibyo tubyoreto. Ikintu kinzanya ari ukugusengera. Oya nta birenze nta kintu kimwe atazi nta nubwo wanabikoraho. None se ngo bigeze he mani byawe na Nakiya ibice byawe bimeze gute? Nakiya nyine yaracumutse yaragiye ngira ngo arabibonye. None se bigeze he nyine kumeruka turi muri process yawe. Hari aboro ko twavuye ntibabyumvisha gutegereza amani. Cyazo mu Caritas amani. Mana habamo gutumva kwawe. Mpora mbikubwira. Mani ibyo bintu mbabarira, ibyo bintu ntongere kubigarura. Sibyo? Kandi na Beta barabivuga. Ibyo bintu reka twe kubivugaho. Mbanza nkubwire ikintu kinzanyanga mani. Ikintu kinzanyanga tunahinde kureba uburyo isigaye bibereyeho. Ukaza kunyengaguza ngo kureba uburyo mbayeho. Ntabwo ari ukukunyenga mani. Mbese atari ukunyenga ariko mubaze mani. None se ko waje aha ngaha ukora umushahara ukaba usigaye wikoreramo. None se bro, wowe waje ukoresha kamera imwe usigaye ukoresha ebyiri, wabaze kuba umukire nawe mvuye ko byahindutse. Njye narihirinze ariko we bari. None se njye we barakwihiringiye bro. Eko ndaje. Bro, ibyo ni ishyari gusa ufite. Irongorere man. None se njye mvuge yuko ufite mushiki wawe washatswe no mu diaspora kohereza ibiceri. Ibintu waretse tukabyora. Oya mbihereho nanjye mbivuge. Waretse tukabyorera. Jeff man ushaka niba utagira ishyari. Reka tubyorere weza n'icyo kunywa gihari aba ari cyo nywa ibindi tubyorere. Ntabwo uri bunyakirize. Bana, uri inshuti yanjye ariko nukomeza kugeza naho ibintu by'amateka yanjye. Uzana icyo kunywa n'inywero ukore muri firigo y'abandi Karine naza kwica. Komanda uzi ko wagira ngo si wuzuye. Nk'ubwo bugambo bwose urimo uriyahuza n'ubwiki? Man, reka njye nkubwize ukuri, si ukukubeshya, sibyo? Ariko kuri kuhe wowe ufite? Man, ko ari uko iyo abantu batangiye, kandi iyo umuntu atangiye kubura amafaranga aba nk'ikigoryi. Umva se, ntabwo ari ukuguca intege, urumva, nta n'ibyadanje, ariko man, iyo urongoye umugore ufite ibiceri arakuyobora. Yamaze bro, aranyobora se ndi imodoka? Ko bayobora aho bashaka. Ariko nkubwize ukuri, ntabwo muzi ugira amagambo, ahubwo niba umaze gukena ukajya usigaye ugendana n'abantu bagira amagambo n'amashyari, bro, njye nzagucikaho. Man, akariho karavugwa. Kavuga idaye bro. Man, ntukajye uvuga ku bintu byose. Kurakaye, kurakaye. Oya, genda, ntukajye umera gutyo by'umuntu. Hasi man, kuki urakaye? Ndakubwiza ukuri ukarakara bro. Man, uzatuma nkwanga. Mbese nkareka ngaho? Kandi ari ubyiteye. Okay, ngaho mbwira narebe. Ibintu bya nakira narahoze mubwira ngo iki, ukajya umbwira ngo nimbiveho. Mbwira. None se nkubwire icyo? Kandi Ariko uramukunda? Ntamukunda se? Wallahi. Ngo nandahiza ngo wallahi. Kandi reka nguze ukuri, budi hari ikintu kimwe utazi bro. Igiki? Ushobora gushuka umuntu ungana kuriya, ukamubeshya urukundo, akagukunda bya nyabyo, ejo wabikiniramo ukarangira unabigendeye. Okay, reka nkubwire ikintu kimwe basi ucyumve. Eh, none? Bro, ntabwo nkunda Karine kuko nshaka kumuzunguza. Nkunda Karine kugira ngo tuzabane. Icyo gishyire mu mutwe. Sindi wowe wahoraga wikinirana na Kia muri mu by'abana by'abakene n'abaki, none dore akugize imbwa bro, akugize imbwa. Gende kandi igumire mu rukundo. Man, Sibyo? wamenye ko njye nashatse imbere yawe. Wamaze, reka nkuzanire icyo kunywa. Yego nyine, narateruye, ariko nashatse imbere yawe. Ntabwo naribi iyo washatse se biri. Ariko uyu mwana Si urebe ukuntu neje iki kigore. Nibura sumutsa urwo rutoki rwawe, wongere urumukoze wumvereke wakoze ibi bibi, nta soni mute we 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 ubundi unyambarira imyenda ntande. Si yo papa akugurira se? Ndabuze amafaranga. Ntabwo mvanye. Murimo teta, murimo mwenda teta. Ute ibi se wowe ubu nakuduma. Guma ahangaha, ntabwo agukora, guma aha tari ndugu tendetse nk'umuntu. Reba, ntukoreho. Hari igihe tuzaganira jye nawe mute, urabizi neza. Reka kugira ibyo mvuga. Ibi byana bitaraza hano twari tumeze neza. Reka nakunda ibi byose si imitungo ya papa yirirwa yiyuha akuya ari umushoferi muri Amerika, none urazana abantu badashoboye gusa ngo kurya imitungo ya papa. Teta, so yarakubeshye cyane, so yarakubeshye cyane, aha siwe. Sawa niba. Mwana wanjye, genda gake uzaruhira ibyawe, sibyo? Genda gake so kuruhira gushakira umutungo. Kandi uyu nguyu ntabwo ari wimuhunga mute, wimuhungisha, nambabarire n'intoki ze zigukoreho mwereke. Aba bana, nshuti yanjye, ntabwo ari uko bavutse, uri kumva? Utabona wikaraga ukaragana ayo maguru n'amaboko bihagije n'amaso uzi kuzunguza. Ntabyo nkwifurije, ariko umubiri uryama udahatse. Wagize impuhwe. Bikore nyine. Ntawe ushaka amakorope, sibyo? Ariko sinzongere kubona uhohotera aba bana. Si ureba? Ibikweto ni ibyande? Ni izanjye. Nzazigarura mabuja. Mute, icyo nkubwiye cyo ni uko muri uru rugo ugomba guhindura izina, nta Mutesi, nta Teta. Mute. Ariko buretse ibyo nzi. Mutesi ndahari. Ndahari, wowe umenye ko muri uru rugo uhari udahari. Ntuze nagukubita itosho nkakwangiza ubwo busore. Su Teta, Teta ngo iki? Ndavuze. Ntabwo nabyibuha mabuja. Urandeba si wowe wanjye. Weta ukomeza gutataza.